uwo mutware azasezerana na benshi isezerano ry'amahoro. Ni ukuvuga ngo uyu mutware uboneka hano mu gitabo cya Daniyeli igice cya 9 umurongo wa 27, haranditse ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano ry'amahoro, amahoro, umutekano, ubumwe, ubwiyunge, kubungabunga ibidukikije, umutekano, ambo ashyireho ibintu byinshi cyane, kuruhuka ku munsi w'icyumweru kugira ngo bubahirize umunsi w'umurimo w'abakozi. Ni ukuvuga ngo uyu mutware uboneka hano muri Daniyeli igice cya 9 umurongo wa 27, ngo nuko uyu mutware azasezerana na benshi isezerano ry'amahoro nihashira icyumweru kimwe. Ngo uyu mutware ngazasezerana na benshi isezerano ry'amahoro ngo rimare icyumweru kimwe. Iri sezerano rizamara icyumweru kimwe, ngo iki cyumweru nikigera hagati ngazica isezerano, ngo nuko umurimbuzi azaza yicaye ku ibaba, ku mababa, azaza yicaye ku bibabi by'ibizira. Uyu murimbuzi rero uzaza wicaye ko ku mababa y'ibizira, uyu nguyu ni antikristo kandi yarangije kuza. Yaraje. Abantu benshi cyane bakunze gusinda inyigisho z'i Babuloni cyangwa se bagasinda inyigisho z'i Sodoma ni Gomora, cyangwa se bagasinda inyigisho zo mu gihe cya kera nk'izari nk'izi Sodoma ni Gomora, noneho bakanywa vino nyinshi cyane bagasinda. Bamara gusinda rero ntibabashe gusobanukirwa icyanditswe mu cyanditswe. Uyu murimbuzi uzaza wicaye ku ibaba, ku mababa y'ibizira, ni ukuvuga ngo uyu murimbuzi ni papa. Iri sezerano rero mubona riri hano muri kino gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 9 umurongo wa 27, haravuga ngo uyu umutware azasezerana na benshi isezerano ry'amahoro, bivuga isezerano ryo barangije kuri byarabaye ibingibi byo. Ni ukuvuga ngo ibidusoma byose byarangije kuba. Uyu mutware waje agasezerana isezerano ry'amahoro. Muribuka igihe papa ejo bundi uriya mwaka urangiye, papa yasezeranye n'abanyamadini, harimo Protestanti, harimo amadini, yaba amadini asenga ibintu bya Buddha, amadini asenga ibintu by'ibishushanyo, yaba amadini yose yo ku isi. Papa yasezeranye n'amadini yose yo ku isi yuko bagomba guhuriza hamwe bakajya mu rugaga, kandi urwo rugaga rukaba rugamije iki? Rugamije amahoro n'umutekano. No kuvuga ngo nyine uyu mugabo mubona hano muri iki gitabo cy'ibyahishuwe mu byahishuwe igice cya 17, ariko no mu byahishuwe igice cya 17, mu byahishuwe igice cya 13 n'ahantu henshi cyane. No kuvuga ngo ibyanditswe byose niwe byavugaga, na Yesaya yamuhanuyeho, na Yeremiya na wamuhanuraho, na Ezekiyeli amuhanuraho. No kuvuga ngo no mu gitabo cy'Abatesalonike ba kabiri igice cya 2 umurongo wa 3 uyu munyabugome baramuvuga. Uyu munyabugome rero baba bavuga mu Batesalonike, Abatesalonike ba kabiri igice cya 2 umurongo wa 3, uyu munyabugome uvugwa ni papa. Niwe rero uvugwa kari uzakuraho ibihe, agakuraho ibihe n'amategeko, akagomera isumba byose, akazamuka akarwanya bera akagera no ku ntebe y'Imana, ndetse akarwanya n'isumba byose, kuko ikintu cyose cyitwa Imana cyose azakirwanya kandi aziyita Imana. Uyu rero ibyanditswe byose biraza bigasohorera kuri papa. Reka rero twikomereze rero nyagira ngo nkubwire yuko ibi byanditswe byose, ibi byahanuwe, ni nayo mpamvu abapantekote,
abenshi kuko mfite umwana witwa Jackson w'umupatekote nkagira n'undi w'umugorozi witwa Elia. Abo iyo bavuga umwe bavuga ati nka Jackson w'umupantekoti abavuga ati ngiyewe ni njuri mukuri na Elia nawe w'umudivantiste nawe ati nange ni njuri mukuri noneho ugasanga abantu benshi basinze vino ugasanga buri muntu wese bitewe n'umwuka wera yuzuye ugasanga yibwiye kari wuzukuri nundi nawe ati ni ngiye wuzukuri kubera ko bose basinga mu madini atandukanye Elia w'umudivantiste w'umunsi wa karindwi we avuga yuko antikristo arimo gukora ubu kandi koko arimo no gukora nanjye uko mbibona noneho Jackson w'umurokore wavuga yuko antikristo ataratangira gukora ariko reka tubirebe reka dufate ubuhanuzi bw'abapantekote dufate n'ubuhanuzi bw'abadivantiste b'umunsi wa karindwi tureba aho bihurira koko tubare n'iyi mibare murabona isi yacu uhereye igihe Adamu yacumuraga akajya kuri cya giti cyari cyarabuzanyijwe nibwo imyaka ibihumbi bitandatu yatangiwe kubara ariko murabizi iyi myaka ibihumbi bitandatu yatangiwe kubara kuva Adamu acumura iyi myaka yuyibaza iyi myaka ibihumbi bitandatu iraza ikagera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na karindwi icyango se mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo itatu na rimwe yubaze iyi myaka uraza ko kugasanga niho isi izakunjwa nk'uko bakunjwa umwambaro hakabaho Yerusalemu nshya ubwo tuzima tukamara imyaka igihumbi muri Yerusalemu ariko reka nkomeze ndebe koko ubu buhanuzi uyu Jackson ambwira w'umupantekote w'umurokore usenga ku cyumweru ndebe n'ubu buhanuzi bwa Elia usenga ku isabato usenga ku isabato y'umunsi wa karindwi undi bavuga abadivantiste w'umunsi wa karindwi n'abasenga ku munsi w'isabato urabona Imana yararemye ku munsi wa mbere Imana yararemye umunsi wa kabiri irarema umunsi wa gatatu irarema umunsi wa kane irarema wa gatanu wa gatandatu ku munsi wa karindwi Imana iraruhuka kuruhuka kw'Imana rero ntago yari inaniwe n'ubundi yari gukomeza ikarema ariko yagira ngo ishyireho ikimenyetso hagati y'umuntu n'Imana kugira ngo uzajye ubona umuntu ajye amenya ko yaremwe n'Imana uzajye ureba ibi bimera akabona ibi bintu byose bidukikije biriho ajye amenya ko hariho umuremyi uzajye ubona isi n'ijuru abone ko hariho umuremyi impamvu Imana yaruhutse kuwa karindwi byari ukugira ngo ishyireho ikimenyetso cyo hagati y'umwana hagati y'umuntu n'Imana umuntu ajye yireba amenye yuko habayeho umuremyi umuntu nareba ijuru amenye ko habayeho uwari hanze uwariremye murabizi yuko n'abana bacu tubita rugira haba umuremyi ni ukuvuga ngo amazina yacu n'ubundi agaragaza yuko hariho rurema ariko tubibwirwa n'isabato y'umunsi wa karindwi reka twikomereze rero hari igihe uyu Jackson w'umudivantiste we yaba uyu Jackson w'umupantekote yaba ari mukuri naho uyu nguyu Elia w'umudivantiste nawe akaba ari mukuri ariko ndashaka ko dufata ubu buhanuzi bw'abapantekote ubwo abantu tuvuga abapantekote ni babandi bavutse igihe intumwa mu byakozwe n'umwe igice cya kabiri igihe ubwoko bw'Imana bwari buri mu nzu bukuzura umwuka wera bakavuga ndimi ba Petero bagahanura bakavuga mu ndimishya ahubwo Jackson ajya mbwira ati we mu bapantekoti wabo buzura umwuka wera bakavuga indimishya bakavuga indimi zo mu ijuru ariko abadivantiste bo ngo ntago bajye bavuga indimi zo mu ijuru sinzi impamvu ngo kandi ururimi rwaratanzwe na mwuka wera buri dini rero riba ryifitiye agashya aka babifitiye nyine imigenzo n'imiziririzo bagenderaho okay reka twikomereze rero mu gukomeza rero navugaga nise gusohoka muri Babuloni ariko rero wenda niyo twafata nko gusohoka muri Babuloni ubundi gusohoka muri Babuloni hazaba habayeho nk'akarengane ako karengane rero nikabaho nibwo bazasohoka muri Babuloni urabona nk'uyu mwaka w'2022 aba badivantite umunsi wa karindwi cyangwa abagorozi cyangwa abandi bantu ba
bakunda isabato cyangwa se bakunda n'amategeko icumi y'Imana, uretse ko amategeko icumi y'Imana itegeko rya kabiri bararihinduye, itegeko rya kane bararihinduye, itegeko rya cumi bararigabanyije bashyiramo amategeko abiri, bashyiraho n'itegeko rya cumi na rimwe ryemerera ubutinganyi. Ni ukuvuga ngo amategeko icumi y'Imana yose yagize gute? Yarahindutse. Itegeko rya kabiri bararihinduye, itegeko rya kane ryari itegeko rivuga ngo murajye musenga ku munsi w'isabato. Uwo munsi w'isabato rero bawukuyeho, bashyiraho umunsi w'Imana, bawitirira ku cyumweru kuwa mbere w'iminsi irindwi, bawitirira kuwa mbere w'iminsi irindwi. Ni ukuvuga ngo mu mategeko icumi y'Imana, itegeko rya kane bakuyeho, bararihinduye. No kuvuga ngo itegeko rya kane ryavugaga ko tugomba gusenga ku munsi w'isabato, noneho bahise barihindura bavuga ko tugomba gusenga ku cyumweru. Ubundi ku cyumweru bisobanuye ku wa mbere. Urumva ukuntu itegeko ryahindutse? Iryo tegeko ryavugaga ko tugomba gusenga ku munsi wa karindwi, noneho papa we ahita rihindura ngo tujye dusenga ku wa mbere. Ubundi Bibiliya yasohotse ivuga, Bibiliya yasohotse yanditse yuko tugomba gusenga kwa karindwi. Ariko noneho papa bibonye ko handitseho, papa abonye ko muri Bibiliya, papa abonye ko muri Bibiliya handitseho ko tuzajya dusenga kwa karindwi, yahise abihindura ahita ashyiraho kuwa mbere. Ni nayo mpamvu mu gitabo cya Daniyeli havuga ngo uwo munyabugome azahindura ibihe n'amategeko. Amategeko rero yahise ahindura. Bibiliya ku itegeko rya kane muri amategeko icumi y'Imana hari handitse yuko tuzajya dusenga kuwa karindwi w'isabato. Papa wahita akuraho iyo sabato ahita ashyiraho kuwa mbere. Okay, ni ukuvuga ngo rero ibyanditswe byose bigomba gusohora. Reka twikomereze rero. Ubwo navugaga uburyo ni gute tuzasohoka muri iyi Babuloni y'ibizira, Babuloni y'ubusambanyi, Babuloni y'ubwicanyi, Babuloni y'abagome n'abagambanyi, Babuloni y'abigira amasega kandi mu mitima yabo ari intare, mu mitima yabo ari amasega aryana cyane, mu mitima yabo bafite ubumara nk'ubw'inzoka, mu mitima yabo ari abicanyi ruharwa. Ni gute tuzasohoka muri iyi Babuloni y'abicanyi? Ni gute tuzasohoka muri iyi Babuloni y'abatinganyi, muri iyi Babuloni y'abagome n'abicanyi? Ni gute iyi Babuloni izasohokwamo? Ni ukuvuga ngo amateka cyangwa ibitabo bimwe bivuga yuko urebye n'ikinyamakuru cyasohotse hari i Roma mu Butaliyani, ikivuga kuri action plan y'imyaka irindwi, uko imyaka irindwi iyo bavuga action plan y'imyaka irindwi, baba bavuga cya cyumweru cyasigaye kuri bya byumweru mirongo irindwi. Ariko reka nze mu kanya ndabibasobanurira. Ni ukuvuga ngo gusohoka muri Babuloni hazaba hariho akarengane, abana b'Imana noneho ni batangira kurenganywa, benshi bazazira isabato y'umunsi wa karindwi, kubera ko 2020 mu mwaka w'2020 uretse ko n'Uburayi nyine barabitangiye, bimwe mu bihugu ndakeka nimba ari nka bitatu batangiye kubahiriza kuzajya umuntu asenga ku wa mbere, gusenga ku isabato babikuyeho. Abenshi rero bihugu bimwe byo mu Burayi batangiye babikuyeho, ubu amadini yose arimo kuruhuka ku munsi wa mbere, ku munsi w'inyamaswa, ku munsi wa antikirisitu, ku munsi w'ikigirwamana cy'izuba cyashyize. Uwo munsi wa mbere rero ni umunsi wa Satani. Ni nayo mpamvu amadini yose bihereye mu Burayi yose yatangiye gusenga ku wa mbere, kandi ku wa mbere ariho baramyaga ikigirwamana cy'izuba. Ni ukuvuga ngo isabato ho batangiye kuyikuraho mu duce na tumwe dutandukanye, ariko noneho izatangira kuvaho byemewe neza n'amategeko, bazatangira kubishyira mu bikorwa uyu mwaka tugiye gutangira w'2022. Nibwo amahanga yose, ibihugu byose bizatangira kubahiriza isabato nk'uko abantu bubahiriza kubungabunga ibidukikije. Ni nako n'abantu bazubahiriza umunsi wa mbere w'icyumweru, bakazajya bawuruhukamo, bakazajya baruhuka ku cyumweru ariho ku wa mbere, bakazajya baruhuka ku cyumweru, icyo cyumweru akaba ariyo sabato yabo, isabato yabo akaba ari ku wa mbere,
bakazajya baruhuka kuwa mbere bakayita isabato. Ariko ibyo bizakururira benshi kuyoba, ariko nyuma bazabona yuko bayobye, ubwo bazabona abakristo benshi bari mu kurenganyiriza isabato, nibabona bamwe batangiye gupfa bazira isabato, bazahita bibuka yuko hari hakarengane ku bwoko bw'Imana, noneho basohoke muri Babuloni. Bavuga ati koko babahanuzi ibyo iri na White yavuze, ibyo aba bapasiteri cyangwa se abandi bahanuzi bavuze ati koko bya bintu bavugaga ni ukuri, icyo gihe noneho bazahita basohoka muri Babuloni, noneho bizera Imana, bizere koko kako ari akarengane gakorerwa abana b'Imana. Nibatangira kubona akarengane gakorerwa abana b'Imana babaziza isabato, babaziza guhamya kwa Yesu, ako kanya bazahita basohoka muri Babuloni, batangire bizera isabato, bamenye ko isabato ari ikimenyetso cy'Imana n'ikiremwa muntu, bamenye ko isabato ari ihuza umuntu n'Imana. Kandi isabato byose bizavaho, muri Yesaya haravuga ngo ya bisi n'ijuru bizakurwaho, bizahirizezwa, bihindurwe bishya, ariko isabato izagumaho kubera ku isabato no mu ijuru bazajya bayiruhuka. Ni cyo kintu kitazigera kivaho, kizahamaho iteka ryose. Reka rero twikomereze nyine, ubwo narindi mu kubabwira nti se twavuga gute ubu buhanuzi bw'Abadiventiste n'Abapantekote. Ubuhanuzi bw'Abapantekote rero buvuga yuko Abapantekote bo yo babara umunsi umwe ku Mana, baba babara iyo bo babara umunsi umwe umwaka umwe, yuko umunsi umwe ari umwaka umwe. Noneho Abadiventiste n'Abagorozi bo babara yuko umunsi umwe ari imyaka igihumbi. Ariko ibi bintu byose ndashaka kubihuza kubera ko byose ni bibiri bivuga, kandi koko biba byiza kugira ngo umuntu abihuze, kugira ngo uyu Jackson w'umupantekote abone koko ku buhanuzi bwe bw'Abapantekote buhuye n'ubu bwa Eliya w'umudiventiste w'umunsi wa karindwi. Ni ukuvuga ngo aba Abadiventiste bo babara bahereye nk'ibyavuzwe na Petero avuga ngo umunsi umwe ku Mana ni imyaka igihumbi. None hakombe na Dawidi yarabivuze muri Zaburi ya 90 ngo umunsi umwe ku Mana ni imyaka igihumbi. Ariko rero naba Abadiventiste bo nyine babikuye muri Bibiliya, Abadiventiste b'umunsi wa karindwi babikuye muri Bibiliya yuko umunsi umwe ku Mana ari imyaka igihumbi. Ariko naba barokore nabo babikuye muri Bibiliya yuko umunsi umwe ari umwaka ku Mana, ngo kuko umunsi umwe ku Mana ari umwaka. Ni nayo mpamvu ubu buhanuzi bw'Abapantekote iyo bafashe iyi myaka irindwi bahita babihuza na cya cyumweru cyasigaye kuri bya byumweru 70. Urabona muri Daniyeli igice cya 9 Bibiliya iravuga ngo ibyumweru 70 byandikiwe ubwoko bwawe, ngo kandi ibi byumweru 70 Daniyeli yagiye abihanura, ahanura ku cyumweru cya mbere bigomba gukorerwamo, icya kabiri, cya gatatu, cya kane, cya gatanu, cya gatandatu, aragenda agera ku byumweru 69, hasigara icyumweru kimwe. Birebe muri Daniyeli igice cya 9, Daniyeli yabaza ubuhanuzi bwe arabubara. Daniyeli abubaze kuko urabizi buno bwoko bwari bwandikiwe ibyumweru 70, ariko Daniyeli we yarabibaze agera ku byumweru 69. Noneho iki cyumweru kimwe gisigaye nicyo duhita twongera tukakibona hano muri Daniyeli igice cya 9 umurongo wa 27. Daniyeli igice cya 9 umurongo wa 22 ngo nuko umutware azasezerana na benshi isezerano ry'amahoro ngo nirigera hagati, azica isezerano ngo nuko hazaza umurimbuzi aze yicaye ku ibaba ry'ibizira. Uwo muri uyu murimbuzi uzaza yicaye ku ibaba ry'ibizira azaza akanda azaba ari ku gihe cy'imeruka, ngo nuko umujinya w'Imana uzasukwa kuri uyu murimbuzi. Ariko uyu mugabo uvugwa hano ni papa, kubera ko yaraje asezerana na benshi nyine isezerano ry'amahoro. Murabizi wenda nongere mbigarukeho uyu mpamvu ari papa, dore aho yabikoze asezerana na benshi isezerano ry'amahoro. Yaraje aza hano muri Amerika akoranya madini yose yo ku isi,
araza asezerana nayo isezerano ry'ubufatanye, amahoro, ubumwe, barandika barasinya yuko amadini yose agomba kuba mu rugaga, akabarizwa mu rugaga kandi bagamije amahoro. Aka nyine rero papa kimara kubisinya niho cya cyumweru cyasigaye cya 70 cyahise gitangira gukora. Niyo mpamvu nagira ngo nkwereke Daniyeli yabaza ubuhanuzi bwe bw'imyaka, Daniyeli yabaze bya byumweru 70 biri mu gice cya Daniyeli gice cya 9. Daniyeli Imana iramubwira ati ibi byumweru 70 bitegekeye ubwoko bwawe bwa Isiraheli. Noneho rero ibi byumweru 70 Daniyeli yagiye abara ubuhanuzi bwabyo, agenda bubara agera ku cyumweru cya 69, hasigara icyumweru kimwe. Iki cyumweru kimwe rero gisobanuye imyaka 70 ya Antikristo yo gukoreramo. Niko Pantekote babibara, ariko nabo babivana muri Bibiliya. Niyo mpamvu nshaka guhuza ubu buhanuzi bw'aba Pantekote nkabuhuza n'ubw'Abadiventiste b'umunsi wa 7, noneho byose bigahita bibamena kandi bose bagahita bahurira hamwe, ugasanga koko ubu buhanuzi buhurije hamwe kandi noneho ibyanditswe byose bisohoreye hamwe kandi noneho no kwizera guhise kuba kumwe. Ndagira ngo mpuze uyu Jackson w'umupantekote hamwe n'uyu nguyu Elia w'umudivantisi w'umunsi wa 7. Reka rero tubihuze gutya. Ni ukuvuga ngo umupantekote iyo bavuga hano muri Daniyeli ngo uyu mutware azasezerana na benshi isezerano ry'icyumweru, ni ukuvuga iri sezerano ry'icyumweru risobanuye imyaka 7. Urabizi icyumweru kigira iminsi 7, icyumweru kigira iminsi ingahe? 7. Uyu mutware azasezerana na benshi isezerano ry'icyumweru. Iki cyumweru rero gisobanuye imyaka 7, ariko ubwo ni mu buhanuzi bwa Pentecote. Noneho ugahituza ugasangana ya action plan yaturutse Roma hariya mu Butaliyani, ni ikinyamakuru cyandikirwa muri Gatolika cyasohoye action plan y'ibintu bigomba gukorwa mu myaka ingahe? Mu myaka 7. Harimo kubungabunga ibidukikije, harimo no gukuraho isabato y'umunsi wa 7, harimo no gukora imirimo byinshi myinshi myinshi cyane aba padri n'abasinyi bagiye bandika nyine bavuga action plan y'ibintu kiriziya gatolika igomba gukora. Ni ukuvuga ngo iyi action plan y'imyaka 7 irazi gahura neza no muri Daniyeli igice cya 9 umurongo wa 27, kuko haravuga ngo uyu uwo mutware azasezerana na benshi isezerano ry'icyumweru. Ngo uyu mutware azasezerana na benshi isezerano ry'icyumweru. Iki cyumweru rero, icyumweru kigira iminsi 7, iki cyumweru rero kikaba gisobanuye imyaka 7. Noneho iyi myaka 7 igahita ihura na ya action plan gatulika yasohoye y'ibintu igomba gukora muri iyi myaka 7. Noneho rero bigahita bihura rero n'iki cyumweru kiri hano muri Daniyeli. Noneho sasa rero reka dukomeze tuvuge iby'iki cyumweru nyine. Iki cyumweru rero nicyo gukora kwa Antikristo, kandi iki cyumweru cyatangiwe kubarwa igihe papa ashyira umukono ku isezerano ry'amadini yose, yuko amadini yose agomba kugaruka mu rugaga agakorana na papa, mbese itegeko rikaba rimwe, amadini menshi akagendera ku mategeko ya papa. Amadini yose yasinya urugaga yuko bagomba gufatikanya. Papa kimara gusinyanya na isezerano nibwo iyi myaka 7 ahise itangira kubara, kuko niyo mpamvu Bibiliya yavugaga hano mu gitabo cya Matayo igice cya 24 umurongo wa 15 havuga ngo uwo munyabugome wahanuwe na Daniyeli. Uwo munyabugome wahanuwe na Daniyeli muri Daniyeli igice cya 11 umurongo wa 31, muri Daniyeli igice cya 12 umurongo wa 11, ariko cyane cyane aho avugwa neza ni muri Daniyeli igice cya 9 umurongo wa 27. Yesu rero aravuga muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 15 ngo nimubone uwo munyabugome wahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli agaragaye agasinya isezerano y'ubufatanye, akagaragara asinyanye n'andi madini ko bagiye gukorera hamwe,
muzamenye yuko imperuka yanjye ije, kandi nta kigomba kuyigira gute kuyisubiza inyuma. Nari nawe itakavuga yuko ngurwo rugaga rw'amadini ruzihuza rugasinya gukorera hamwe mu rugaga isigeze ku mahenuka nyine isirangiye, ngo nibwo urwo rugaga ruzihuza nyine rugakora ibyo kugomera isomba byose no gukuraho amategeko y'Imana no kurwanya bera no ku no kubarimbura. Urwo rugaga rero ruzihuza ruko isi irangiye. Murabizi ko bi urwo rugaga rwihuje muri uriya mwaka wagize gute, uriya mwaka warangiye. Okay, noneho rero uyu mwami w'umunyamwaga ari byo twatangiye dusoma hano mu gitabo cya Danieli igice cya 9 umurongo wa 27, havuga ngo umurimbo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano ry'icyumweru, ngo icyo cyumweru nikigera hagati azice isezerano. Kubera icyo azice isezerano? Urumva saba basezeranyije amahoro nibigera hagati, nibabona atangiye kwica bera no kurwanya ubwoko bw'Imana, amadini azatera hejuru ati kuki wadusezeranyije amahoro none tukaba turi mu kubona urupfu. Niko bivuga hano muri Danieli igice cya 9 umurongo wa 27. Danieli igice cya 9 umurongo wa 27, kandi umenye ko ubuhanuzi bwa Danieli n'ubuhanuzi nakorwaho kuko nibwo buhanuzi burimo imperuka n'igihe yateganyijwe, kandi igihe nakuka ni naho hari imibare ibara kugeza igihe Yesu azazira. Ni naho muri Danieli hariho imibare urayibara ukageza igihe imperuka izabera, ugahita umenya umunsi n'itariki, ugahita umenya n'igihe Yesu azagarukira itariki n'umunsi. Niho hariho ubu buhanuzi bwa Danieli, nibwo buvuga ukuntu ubwami buzavaho, ubundi bwami bukagenda bukurikirana bukageza ku bwami bwa Mesiya. Murabizi yuko ubuhanuzi bwa Danieli nahise wayi teko kayikaranga, ubuhanuzi bwa Danieli bugomba gusohora, kandi nta kigomba kububuza gusohora. Uko Danieli yabivuze niko byagiye bimera. Danieli igice cya 2, umuhanuzi Danieli yaravuze ngo wowe Nebukadinezari, iki gishushanyo cy'umuntu wabonye umutwe w'izahabu ni wowe n'ubwami bwawe, kandi ubu bwami bwawe nibuvaho umwami wawe Belushazari azagusimbura ku ngoma. Koko umwana wa Nebukadinezari Nebukadinezari yasimbuye yahise ajya ku ngoma. Nebukadinezari yavuye ku ngoma, umwana we ahita yijyaho. Umwana we akimajije kuyijyaho nk'uko Danieli yabihanuye, ubwami bw'abaperesi buhita bujyaho, ubwami bw'abamedi n'abaperesi. Ubwo bwami nabwo buvuyeho, murabizi yuko Abagereki aribo bategetse isi yose, murabizi ko Abaroma aribo bategetse isi yose, na Yesu yaje asanga Abaroma bategetse isi yose, umwami Asuwerusi nawe yategetse isi yose, Adolf Hitler we niwe washatse gutegeka isi yose ariko biramujabukana, bimubana urusenda, bimujabukana isi yose atarayitegeka, ariko haburaga gatoya ngo agire gute ngo ayitegeke. Noneho niyo mpamvu nakubwiye ni ubuhanuzi bw'Abadiventiste b'umunsi wa 7 n'ubuhanuzi bw'Abapantekote byose biraza bigahurira muri ya myaka 7 ya Action Plan y'abanuza y'abanyagaturika. Noneho rero iyi myaka 7 rero ariko Abadiventi Abapantekote ahantu nabo ntago bazi ko iyi myaka yatangiwe kubarwa. Hari benshi cyane bene data baba Pantekote bo bazi yuko bagitegereje gukora kwa Antikristo, kandi koko yatangiye gukora. Bo rero bategereje yuko iki cyumweru cyahanuwe cy'icyumweru cyasigaye kuri bya by'umweru 70 bya Danieli, uko Danieli we yavuze iby'umweru bira by'umweru 70 Imana yari yamuhaye, kuko bira by'umweru 70 bitegekeye ubwoko bwa Isiraheli kugira ngo ibyaha bigire gute ibyaha bicibwe. Ni ukuvuga ngo bira by'umweru 70 nibishira ibyaha bizacibwa, habeho gukiranuka kw'iteka ryose, ibyaha bizacibwa burundu, ikibi kijugunywe, ubutazongera kugira gute ubutazongera kubaho ukundi. Ni ukuvuga ngo ibyo by'umweru 70 bitegekeye ubwoko bwa Isiraheli kugira ngo ibyaha bicibwe ku isi hose. Umenye ko turi Abisiraheli mu buryo bwo kwizera. Ni ukuvuga ngo rero ibi byumweru 70 bigiye kurangira, kubera ko ibyumweru 60 Danieli
yarabibaze ibyumweru 69, ibi byumweru 70 n'ubundi bigiye kurangira. Danieli yabaze ibyo byumweru 69, ibyo byumweru 69 urumva byo byararangiye. Noneho ategereza yuko papa azaza agasinyanya n'urugaga, noneho yamara gusinyanya n'uru rugaga, noneho cya cyumweru cyasigaye kuri bya byumweru 70 kigahita gitangira kubara. Ni ukuvuga ngo Danieli we yabaza ubuhanuzi bwe agarukira ku byumweru 69, hasigara icyumweru kimwe. Icyo cyumweru kimwe rero gisobanuye imyaka 7, icyo cyatangiwe kubarwa ari uko papa ashyize umukono ku isezerano asinyanya n'urugaga rw'amadini yose yo ku isi yuko bagomba kujya mu rugaga, amadini yose yo ku isi agomba kujya mu rugaga agakorera hamwe. Icyo cyumweru cyasigaye kuri bya byumweru bya Danieli, icyo cyumweru cyasigaye nibwo cyatangiwe kubara. Icyo cyumweru rero ni nacyo agishoni papa kuko ari umunyabwenge muri icyo cyumweru, kuko abizi ko agomba gukora imyaka 7, papa arabizi yuko iminsi yo gukora ari imyaka 7. Papa we yahise asohora agishoni plan y'ibintu agomba gukora muri iyo myaka 7. Urabona ko nahise abihuzana n'abapantekote. Abapantekote bo bizera yuko umunsi umwe ku mana ari umwaka. Yego, ariko nabo ni imyizerere yabo, kandi imyizerere yose tugomba kuyubaha. Bibiliya iravuga, muri Pawulo yaravuze ngo mubagarire byose nimuzirizera cyangwa irizarumba. Ariko papa yaranoza Pawulo yaravuze ngo ubuhanuzi bwose upimisha Bibiliya, cyangwa yaravuze ati ntugahinyura ibihanurwa. Buriya nimba badeva abapantekote babihanura, ntitugahinyura ibihanurwa. Niko Pawulo yavuze ati ntimugahinyura ibihanurwa, muguhundire byose. No kuvuga ngo rero papa rero akimara kubihanura, akimara gushyiraho agishoni plane y'imyaka 7 by'ibintu agomba gukoramo, yega agomba gukora iyi agishoni plane y'iyi myaka 7, ariko iyi myaka 7 nigeramo hagati azica isezerano, kandi kuko niko byanditse. Urabona muri agishon plan papa yasohoye, yasohotse hariya i Roma mu Butaliyane, agishon plan y'abanyagatulika yasohotse. Iyi agishon plan yego bazakomeza bayubahirize, nibigeramo hagati isezerano azahita ryica, kuko niko bimeze hano muri Danieli igice cya 9, Danieli igice cya 9 umurongo wa 27. Haravuga ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano ry'amahoro rimara icyumweru. Icyo cyumweru nikigera hagati azica isezerano. Papa rero isezerano azahita yica, namara kuryica rero nibwo amadini menshi azivumbura, ni nabwo bazahita basuhuka muri Babuloni. Amina. Urumva ukuntu, haleluya, amina. Urumva ukuntu bihise bihura. Ya myaka 7 ya agishon plan y'ibintu bizakorwa, ibintu papa azakora mu myaka 7 nibigeramo hagati, hashize imyaka 3, papa azica isezerano. Ya madini yose y'abapantekote ahita asohoka muri Babuloni, kuko azahita abona yuko yibeshye. Ahita asohoka muri Babuloni y'ibizira n'ibi n'ubugome n'ubugambanyi, ahita abona kuko ari cyo gihe cyo gusohoka. Hehe, cyo gusohoka muri Babuloni. Ubwo amadini yose nyine nabona koko uyu mwami yishe isezerano, ayo madini yose azahita asohoka muri Babuloni, kuko nyine biranditswe ngo uyu mutware azasezerana na benshi, yarangije gusezerana nabo nk'uko biri muri Danieli igice cya 9 umurongo wa 27. Aya madini yose yaseze nk'uko biri muri Danieli igice cya 9 umurongo wa 27, ngo uwo mutware azasezerana na benshi isezerano ry'amahoro. Uwo mutware rero ni papa, iryo sezerano ry'amahoro yarangije kurisezerana, kurisezeranya amadini igihe yasinyaga mu rugaga uriya mwaka ushize. Ngo icyumweru nikigeramo hagati azahita yica isezerano. Iki cyumweru rero ntago kirageramo hagati, hamaje gushira umwaka w'ibihumbi bibiri, mu mwaka w'ibihumbi bibiri warashize, umwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe warashize, umwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe warashize, umwaka ukurikiyeho
ubwo no kuvuga ngo icyumweru hano muri Daniyeli igice cya 9 umurongo wa 27 haravuga ngo azasezerana na benshi isezerano ry'icyumweru n'ikigera hagati azica isezerano ni ukuvuga ngo icyo cyumweru bisobanuye imyaka 7 muri iyo myaka 7 rero ubwo ni hazaba hashize imyaka 3 n'igice nibwo azahita yica isezerano namara kwica isezerano ya madini ya Gipantekote azahita asohoka muri Babuloni yemere koko Bibiliya ari ijambo ry'Imana kandi ubuhanuzi bwavuzwe bwose bugomba gusohora reka mbanze namamaze noneho mbone gukurikiza haramuganga tugira ukorera hano I Kigali bita Emma turagira ngo tumwamamarize koko ni nawe utuma iki kiganiro kitugeraho 5/5 niyo mpamvu nyine tuvuga tuti wowe ukurikiranye ikiganiro cyacu wamuteza imbere kugira ngo iki kiganiro kijye kihora kikugeraho biba byiza cyane kuko biravuga ngo dushyigikirane mwene data mwene sura mushyigikira kazamuka gatera imbere uyu mugabo rero ni nawe udufasha kugira ngo ubu butumwa bwiza bubashe kukugeraho n'umuvuzi gakondo afite imita acuruza wamugurira umuti agira umuti wa mibe waza ukamugurira umuti wa mibe agira umuti wa telekomunanse waza ukamugurira uwo muti arawufite agira umuti w'amavangingo ku badamu agira umuti wo gucimyeyo ku badamu batacimyeyo cyangwa ku bakobwa batacimyeyo agira umuti agira n'umuti uhagarika kuva cyane kw'abagore hari igihe umugore ajya mu mihango akava cyane bitewe n'uko bamuroze ugasanga aravuye bidashira uyu muvuzi witwa Emma agira umuti umuvura kukanya uburwayi bukaba burakize uyu muganga rero ukorera hano muri Kigali bita Emma avura n'izindi ndwara nyinshi cyane harimo abasazi birukanka ku gasozi abaho umuti bagakira harimo indwara z'amahumane harimo indwara z'ubuhumekero indwara z'umubiri indwara zo ku ruhu zose arazivura azigakira agira umuti ku bagabo ku bagabo umuti tumutera akabariro neza agira umuti ukuza igitsina uwo muti ukawukoresha igitsina kigakura kikaba kinini agira umuti ku bantu bikinisha nk'abadamu bikinisha cyangwa abahungu bikinisha abaho umuti bagahurwa kwikinisha bagahurwa kwikinisha ari umuntu abakunda kwikinisha byaramukoronije yarabuze uburyo yabihunga ako kanya rero iyo abonye uyu muti wa kinyarwanda akawukoresha arahurwa kwikinisha ni umuti utumuhurwa kwikinisha nimba uri umudamu kwikinisha byarakunaniye ngwino ukoresha uyu muti uzahita uhurwa kwikinisha nimba uri umugabo kwikinisha byarakunaniye ngwino ukoresha uyu muti uzahita uhurwa kwikinisha yego uyu muganga Emma agira indi miti myinshi cyane itandukanye agira umuti ari miti indwara z'abana agira n'umuti ku mudamu utabyara umuti uvura ubugumba umuti uvura uburemba indwara z'abana arazivura agira imiti myinshi cyane atanga umuti ikibaye ibibanza n'amazu bikagurishwa hari ukuntu inzu yawe baba barayiroze barayizinze hari igihe nk'umuntu akuzingira umurima ukabura abakiriya bawugura cyangwa umuntu akakuzingira inzu abakomisiyoneri bazajya baza bakayireba bakagenda agira umuti uzingura ibibanza n'amazu bikagurishwa abakiriya bakaboneka hari igihe baba barakuzingiye butike abakiriya baza bakisubirira inyuma hagira umuti aguha uteraho ngaho mu bucuruzi bwawe abakiriya bakiyongera bakaba benshi agira n'umuti w'urukundo agira umuti aguha ari nk'umukobwa wenda bazingiye kwishyiga nk'umukobwa bazingiye batwaye nk'imyenda bakagenda bakamuzinga ugushaka byaranze kurambagizwa byaranze abasore bamureba bakigendera bagira icyo bamubwira agira umuti w'urukundo aho uwo mukobwa agakundwa yakarambagizwa akagira abasore benshi bamurambageza akihitiramo washaka akagira uyu muganga yemagira n'umuti w'ubucuruzi nyine utuma ubucuruzi bwawe bugenda neza akagira n'umuti uvura ibintu by'inyatsi n'imikoshi biba bikugendaho hari igihe nk'iwanyu baba baraterekereye za nyabingi baraterekereye abazimu noneho ibyo bizimu bikazajya bigukurikirana agira umuti aguha uvura ibyo bintu by'inyatsi n'imikoshi bikugendaho bigakira burundu uyu muganga Emma agira n'indi miti ituma mbese
nta kibazo wagira mu rugo, waba kwa kundi ubuhora wikanga ninjoro cyangwa se ukabona ibintu nk'ibizimu biraza bikakurongora ninjoro, uyu mugabo agira umutaguha ku buryo ibyo bintu bigutera ninjoro bitongera kugutera, cyangwa se ibintu ninjoro ukarara udasinzira udafite ibitotsi, aguha umuti bikagenda neza. Niyo yaba ari umuntu urwaye uri kuri uri muri Amerika uri mu Bufaransa mu Bubiligi, uyu muganga Emma iyo umuhamagaye aragufasha akaguha umuti bikagenda neza, afashije abantu benshi. Nawe wamuhamagara kuri nimero ya 0 7 5 13 54 54, 0 7 8 5 13 54 54, cyangwa se Tigo 0 7 2 5 50 95 10. 0 7 2 5 50 95 10. 0 7 3 5 11 96 69. 0 7 3 5 11 96 69. Gana uyu muganga azagufasha, nawe udufasha kugira ngo iki kiganiro kikugereho, ubashe kuba uri umuntu ukomeye cyane kandi uba uri umuntu ufite ubudahangarwa, kandi n'Imana izajya ibigufashamo, kandi Imana izajya ikomeza ikugirire neza naho ubutaha. Amina.